Uje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bantu banjye, mwe munkurikirana aho muherereye hose, ndabashimira cyane mbikuye ku mutima. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Abashyashya kwica n'uye birakoreka ikaze cyane nanone. Nigeze kubabwira ukuntu ushobora gukoresha igi noneho ukisuzuma ukamenya ko ufite ikibazo. Mwarabikoze, abenshi mwambwiye yuko mwagiye mubona ibisubizo bitandukanye. Hari igihe byakoraga nk'abantu babiri begeranye, umwe akabibona uko nabibabwiye, undi akabibona bitandukanye n'uko nabibabwiye. Genda nk'ubwo navugaga nti ufite ikibazo biba bimeze gutya, utagifite biba bimeze gutya. Abo bantu iyo ari nka babiri babikoraga bari kumwe, umwe yabonaga yasangaga afite ikibazo, undi agasanga nta kibazo afite. Kandi ikintu kibabaje kurusha ibindi ni uko nk'iyo urebera umuntu inyuma ntushobora kumenya ko afite ikibazo, ahubwo utungurwa iyo usanze ari we ufite ikibazo. Wowe wenda bareberaga inyuma bakabona ari we munyabibazo, bagasanga nta kibazo ufite. Nyine umuntu ntaba uri ibibazo, ariko nk'ibi bintu biva ku za karande, iyi mivumo, iyi myako n'ibindi bitandukanye, ugasanga wa wundi urebera inyuma ukabona rwose yagezeyo ari we byirunzeho. Ubundi se umenya ryari ko ufite ibintu nk'ibi ngibi? Ni cya gihe niba uryamye ukarota inzozi uhora urota, wenda n'urugero wasubiye kwigaho wigaga kera, noneho si ikibazo cyo kuba wanasubirayo, ni ikibazo cyane. Noneho ugasubirayo ugasanga baragusuzugura cyane, ugasanga wenda bambaye nk'imyenda ishaje ugereranije n'iyabo, mbese ugasanga nabo barakwinuba. Ni ikibazo kindi kigeretse ku kindi, cyangwa se ukajya uhora urota ugendana n'abandi ariko bakagusiga igihe cyose. Mwaba muri kwambuka nk'ahantu bakambuka bakagera hakurya, wowe bakagusiga. Hari igihe ubona ugwamo cyangwa se utanagwamo, ukaguma aho ngaho inyuma, cyangwa se ukambara ukarota wambaye imyenda itagukwira neza, ubona ari ukuyihatamo. Nyine kurota ibintu bidafite kugukomeza na hato cyangwa ngo bigusubizemo ibyiringiro, ahubwo ugasanga iyo wibutse za nzozi nizo kuguca intege, bigenda guterera. N'ubundi ntabwo njya kure, ufata igi ukarimenera mu kirahure kirimo amazi. Ni igi iryo ari ryo ryose, yaba aya bita aya abava mu icyo gihugu, haba nava hanze, murabizi nkuko ntabwo ari zimwe, ipfa kuba ari izina igi. Hanyuma rero ukayimenera muri cya kirahure, ariko ntubirebemo mu kirahure. Rangiza ugafata umunyu mukeya ugashyiramo hejuru ya rya nyine riri mu mazi. Ushobora gufataho mu nyanja haramutse habaye hari ufite, cyangwa se hakaba hakoreshwa uwo mu gikoni, uwakoreshwa uwo ari wo wose nta kibazo. Hanyuma rero iyo usoje gushyiramo umunyu, uhita ufata agapapuro ukarambika hejuru ya cya kirahure, ya mvange ikaguma mu kirahure bikamara iminota nka 15 cyangwa 30. Urebera ku ruhande, ubundi urebera inyuma, ntabwo urebera mo imbere mu kirahure ngo urebe uko byagenze. Hoya, urebera ku ruhande kubera ko ikirahure uba warangije kugishyiraho agapapuro cyangwa se nk'agasahani gatoya, cyangwa se akandi kantu kagumaho utarebye mo imbere. Noneho rero iyo umaze gushyiramo umunyu ukaba ufite ikibazo, utangira kubona igi riguma hasi, ariko ukabona risa n'irimo ikintu cy'ikijije. Murabona uno muhondo w'amagi ntabwo uguma ngo ube umuhondo, ya usa n'uhindura ibaraho ukuntu ukabona niba utabasha kubwira undi muntu uti iri bara risa gutya. Hanyuma rero iyo ari ibi bisanzwe, umuntu afite ibibazo bisanzwe nyine bino bishira, ibibazo umuntu ahura nabyo mu buzima bwa buri munsi, riguma kwa kundi rikaguma ari umuhondo.
nukuvuga ngo iyo ushyizemo umunyu warebera ku ruhande ukabona uriya muhondo w'igi ufite ukuntu wazanye ikibara utamenye icyo ari cyo wijimye ukuntu ufite ikibazo. Iyo ari ibibazo bisanzwe nyine biduhura nabyo mu buzima bwa buri munsi ariko bidaturuka kuri ibyo ngibyo by'imyuka mibi n'ibindi, ubona ryagi ryagumye kwa kundi yewe risa n'irinazamukamo gake cyane, hanyuma rero ukamenya ngo ni hehe byapfiriye. Iyo usoje ufata cya kirahure ukagenda ukabimena muri toilette, imyanda ikuriho ikakuvaho igasanga iyindi myanda, ariko kandi ukanasenga wikora ibyo byose bikuriho, iyo myaka, iyo kwezo karande, iyo mivumbi n'ibindi byose. Hanyuma kimwe nuko ushobora kubikorera n'umukunzi wawe, ubwo utegura ibirahure bibiri ukabigenza kwa kundi wagenje bwa mbere. Hari n'ubikora noneho ibibazo yahuraga nabyo agahura nabyo bwikube kabiri, agatangira kubona inzozi z'abantu bamuhemukiye n'ibindi bintu bitandukanye. Urakomeza ukabikora mpaka bino bintu bigushizeho. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibandindire.